Abaturage bari basanzwe bakorera imirimo yabo y'ubuhinzi muri iki gishanga cya Kamiranzovu mbere yuko gitunganywa, bavuga ko mu gihe cy'imvura cyarengerwaga n'amazi bikabatera igihombo. Kugihingamo mbere ya mbere umuntu yamanzaga gushaka nk'umutekinisiye w'umuhinzi ufite imbaraga. Byasabaga imbaraga n'urushoro rwinshi kugira ngo ipariseri nk'uko ihingwa, hari ayo guhinga ipariseri n'ayo gukora umuferege. Seza tuba dufite imvura nyinshi, imvura yaragwaga kuzurirana imyaka yacu ugasanga turahombye. Noneho sezo y'impeshyi izuba rikava ari ryinshi, nabwo tugahomba ugasanga nta kintu turi gukuramo. Umwaka n'amezi 2 birashize imirimo yo gutunganya iki gishanga itangiye. Ubu ntacyo bikanga kuko bamaze gusarura ibirayi bari bahinze mu gihembwe cy'ihinga gishize kwera uburyo cyatunganyijwe. Ubu bashimangira ko bagiye gusigasira ibikorwa remezo begerejwe binyuze mu makoperative ahinga muri iki gishanga cya Kamiranzovu. Twashimira leta y'ubumwe yatanze iyi nkunga yo gukora iki gishanga, kuko nk'abaturage natwe nimwe duhinga ibirayi tukigisha abana, noneho nyuma yaho natwe tukabona ibyo gusagurira amasoko, natwe tukabona ibyo kurya. Dukurikije uko igishanga bagikoze umusaruro uziyongera, kuko icyo tuzaba dukeneye ni ifumbire mvaruganda yo tuyibonye nta kibazo. Twishimira ko uko twahinze dusaruye neza, kandi ikindi twishimira nuko leta yarebye kure ikatugirira neza ikagikora, kugira ngo twebwe abaturage tutazadukomeza guhinga imyaka yacu ikagenda. Uruhare rwacu nk'abaturage ni ukugenda tubungabunga iriya miferege, tukagenda hari aho basizeho gutera urubingo tugateraho urubingo hagakomera, noneho iriya miferege ntizongere kuzura. Igihe cy'imvura amazi arayoborwa akagenda adakenewe, igihe cy'impeshi akayoborwa akajya mu mirima agakoreshwa. Nta mezi yo kwicara, amezi yose tuzaba turi gukora kuko amazi azajya aviramo igihe asubiriremo igihe. Gutunganya iki gishanga kandi hari abaturage bo mu murenge wa Butaro basaga 1600 bahawe akazi kababera imbarutso y'iterambere mu miryango yabo. Yamfashije mu migendere yo mu rugo, kwikenura mu rugo no kugura agatama, nguramo n'utwambaro bise no mu rugo tumererwa neza rwose. Umuntu watuzaniye ibi bikorwa turamushima cyane kuko badukenuye rwose cyane. Byadufashije ibintu byinshi, nanditse hariho n'abafashemo bakaguramo n'imirima. Nakuyemo inka, ubu nanjye mfite na simati ku buryo nagenda mu nzira nkakuramo simati nkayikoresha. Mu mirimo yakozwe hatunganywa iki gishanga cya Kamiranzovu harimo imiyoboro y'amazi mito izengurutse igishanga yakozwe hagamijwe kugabanya umuvuduko w'amazi aturuka mu misozi igikikije yakundaga gutera umwuzure muri iki gishanga. Hari kandi abigishijwe uko bazabungabunga iki gishanga nk'uko bisobanurwa n'umutekinisiye wayoboye imirimo yo kugitunganya Kabandana Vedaste. Kuri Canal de Sentire ijyana mu mirima hakorwamo amadre akura amazi mu mirima, ndetse hakorwa n'iyi emiseri mubona. Iyi ni emiseri principale itwara amazi igihe cy'imvura. Kugisiga gutya rero ntago byakunda, twatoje umwagronome ufite niveau ya A1, ndetse tunabatoza kugira ngo batere ibyatsi impande y'iyo mirima y'iyo miyoboro kugira ngo batazayangiza. Igishanga cya Kamiranzovu gifite hegitari 465 zose ubu zikaba zishobora guhingwa mu bihembwe byose by'ihinga. Abahinzi nta kibazo bahuye nacyo. Iby'umuyobozi w'ishami ry'ubuhinzi n'umutungo kamere mu karere ka Burera Nizeyimbabazi Jean de Dieu aheraho asaba abahinga muri iki gishanga kukibyaza umusaruro, kandi n'akarere ngo gafite gahunda yo gukora amaterasi ku misozi igikikije mu gihe cya vuba. Babifate neza ni ibyabo, ibyo bizatuma igishanga kiramba kitongera gupfa ubusa. Ubu imbaraga tuzishyize mu gutunganya ino misozi iri hejuru ya kiriya gishanga irwanya isuri, duca amaterasi yikora, amaterasi ndinganire, dukora iki kugira ngo tunagabanya amazi menshi aza kugisenya. Nibyo twumva dushyize imbere, kandi turashimira igihugu cyaduhaye amafaranga. Bigiye gukorwa guhera muri uku kwa 4. Hashyizweho uburyo bigishijwe uburyo bazajya bakisanira, bashyirwaho koperative cyangwa association y'abakoresha ari amazi y'abakoresha kiriya gishanga, Water Users Association. Barahugurwa, bahabwa ubushobozi, bahabwa ubumenyi. Igishanga cya Kamiranzovu cyatunganyijwe na Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi ibinyujije mu kigo RAB ku bufatanye n'inkeragutabara.
imirimo yo kugitunganya yose yatwaye asaga miliyari y'amafaranga y'u Rwanda. Ibishanga byose biri mu karere ka Burera bifite hegitari zirenga 1300. Ari Muhirwa, Televiziyo y'u Rwanda mu karere ka Burera.